abanyamadini benshi turabafite ariko batari abakristo bafite amaderese yabo babarizwa ndetse bafite n'imirimo bakora mu nsengero ndetse rwose barazwe ni n'ibyamamare muri iyo mirimo ya ariko batari abakristo mutima wananiwe uracumura mutima wananiwe ukora ibyaha mutima wananiwe ntabwo n'ubukinejeje imana reka twongere tubasuhuze kandi mwese abantu mudukurikira mu ijambo ry'Imana hano kuri Beulah Ministries Rwanda Imana ibahe umugisha cyane tunejejwe no kongera kugaruka kandi kuganira namwe ku ijambo ry'Imana cyane ko nicyo kitubesheje hano tubaye hano kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana tugurane ndetse dufashanye mu byo urugendo rero Imana ijye iguhe umugisha wowe tubana rero ni byiza ko ushyiraho commentaire ku ijambo ry'Imana wumvishije hanyuma na ubona bitagenda ukatubwira ubona bigenda ukatubwira naho tukongeramo imbaraga biba byiza nabyo biradufasha muri uru rugendo kandi tubereyeho kugira ngo dufashanye rero Imana iguhe umugisha uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana nahaye intego ivuga ngo kumvira Imana bitera Imana kurwanya abanzi bawe kumvira Imana bitera Imana kurwanya abanzi bawe rero reka tubanze dusenga Imana hanyuma dusome ijambo ry'Imana Mana yacu turagushimiye mu izina rya Yesu mu izina rifite ubutware n'ubushobozi bwinshi tuguhaye icyubahiro kuko ugikwiriye uri data wa twese mwiza uri Imana ikomeye uri imbaraga zacu uri ibyiringiro bizima waravuze biraba ndetse warategetse birakomera ijambo ryawe ryaravuze ngo isi yose kubahe kuko ari wewe wenyine ubasha gutegeka no kuvuga ibintu bigakunda tegekera rero buri muntu wese kubaha buri muntu wese kwizera imbaraga zawe zikomeye zikore muri twe ubuntu bwawe butangaje barwo butuganza mu izina rya Yesu amen ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana uyu munsi turaza kuba tuganiraho muri wa mwanya wacu tuba dufite dusanga muri Zaburi ya 81 turahera ku murongo waho wa 12 tuze kugeza ku murongo wa 14 15 niho dusoreza aravuze ngo maze ubwoko bwanjye tebwumvira ijwi ryanjye abisiraheli banga kunyitondera nanjye ndabareka ngo bakurikize kunanirwa kw'imitima yabo bagendere mu migambi yabo 14 iyaba ubwoko bwanjye bunyumvira iyaba abisiraheli bagendera mu nzira zanjye natsinda ababisha babo vuba nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya Imana yacu iduhana umugisha iyaba abisiraheli banyumvira iyaba bagendera mu nzira zanjye iyaba bitondera amategeko yanjye iyaba bumvira ibyo navuganye nabo natsinda ababisha babo vuba nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya Imana idufashe kumvira Imana bitera Imana kurwanya abanzi bawe ndagira ngo nkwibutse ko iyo wumvira Imana ukagendana n'Imana ukagendera mu nzira z'Imana ugakora ibyo Imana ishaka ugakurikiza imigambi y'Imana mu buzima bwawe ijambo rivuze ngo iki haravuze ngo natsinda ababisha babo vuba ushobora kwibwira ko umubisha wawe ari wa muntu kwanga wenda wanamenye ko akwanga cyangwa se abantu bakubwiye ariko ushobora no kugira umubisha utatekereza ushobora no kugira umubisha utakeka ariko ijambo riravuze ngo maze ubwoko bwanjye bwanga kunyumvira abisiraheli ntibagendera mu nzira zanjye ntibagendeye mu mategeko yanjye mu by'ukuri ntibakoze ibyo nashakaga ngo nanjye ndabareka ngo bagendere mu nzira zabo kandi bakurikize iby'imigambi yabo ngo bagendere mu kunanirwa kw'imitima yabo aravuze ngo ariko iyaba ni icyifuzo Imana yari igize yavuga ngo iyaba ubwoko bwanjye bunyumvira haleluya iyaba abisiraheli bagendera mu nzira zanjye iyaba bitonderaga amategeko yanjye natsinda ababisha babo vuba nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya niwumvira Imana ukagendana n'Imana ugakora ibyo Imana ishaka ugakurikiza umugambi w'Imana ku buzima bwawe ukitondera amategeko y'Imana reka nkubwire hari igihe abantu bajya bakora ibintu bimeze nk'amakosa
bakumva ubuzima bwabo bwose n'uguhanurirwa buri munsi ng'Imana iravuze Imana iravuze Imana iravuze birashoboka ko bafite amajenda n'amajenda yuzuye ibintu Imana yavuze ariko si ibitekereje neza impamvu kimwe na bimwe bitasohoye cyangwa se bimwe na bimwe bitabaye reka tuvuge cyinke Imana itabeshya kandi niko kuri koko nibeshya ariko se ni iyihe mpamvu iyaba ubwoko bwanjye bunyumvira utagombeye kujya guhanuza utagombeye kuvuga ngo numve iki Imana imvugaho utagombeye kuvuga ikindi kintu icyo ari cyo cyose ukagerageza kumvira Imana ukagendera mu nzira z'Imana ugakora ibyo Imana ishaka ugakurikiza imigambi y'Uwiteka haravuze ngo iyaba ubwoko bwanjye bunyumvira iyaba Abisirayeli bitondiraga amategeko yanjye natsinda ababisha babo vuba nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya Imana ishimwe iravuga ngo banze kunyumvira ndabareka ngo bagendere mu migambi yabo kandi bakurikize kunanirwa kw'imitima yabo reka nkubwire ko iyo umutima wananiwe ibintu byose ntibigenda neza kunanirwa kw'umutima ni ikibazo umutima wananiwe uracumura umutima wananiwe ukora ibyaha umutima wananiwe ntabwo n'ubukinejeje Imana umutima wananiwe umutima wananiwe ariko ravuze ngo iyaba Abisirayeli banyumvira iyaba ubwoko bwanjye bwagenderaga mu nzira zanjye natsinda ababisha babo vuba nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya nshuti y'umusaraba uratekereza iki muri ubuzima bwo kubana n'Imana no gusenga erega reka nkubwire nta kintu na kimwe cyananiwe n'ukuboko kw'Imana ku buzima bwawe nta kimana yananiwe gukora nta kimana idashoboye gukora nta gihari nta na kimwe ibintu byose Imana irabishoboye ariko ikibazo nitwe twebwe rimwe na rimwe usanga twihumuriza sanga tugenda twihumuriza tukavuga ngo hari wenda ngurabona ngo harigenza gutya ariko ibyo twihumurizamo bitajyanye n'ijambo ry'Imana n'iki Imana dushakaho tuba twihumuriza ariko ntabwo ariko kuri ukuri nuko uherera ukuri nuko nitugendera mu nzira z'Imana tugakora ibyo Imana ishaka Imana ishimwe izatsinda ababisha bacu vuba izahindura ukuboko kubaturwanya izarwana intambara zikomeye Imana izazinesha Imana ishimwe izakora imirimo ikomeye Imana igiburanira abantu ikaburanira ubuntu mu rukiko baranzuye baravuze ko Imana ikamuburanira kubera iki Imana ikimanza zitabera muririmbyi niko yavuze yaravuze ngo igice imanza zitabera irenganura abarengana kandi akunda kugirira neza be iyi Imana yacu rero ni Imana idashobora kubesha ni Imana idashobora kudusiga ni Imana idashobora kuduterana ni Imana itananirwa ni Imana idatsindwa ni Imana yihagije ni Imana igira ukuri ni Imana ihindura amateka ni the lost for the enolas ni Imana iri mu ijuru ahantu hataba ibyaha ahantu hataba amakosa ahantu ni Imana ikora ibyo abantu bananiwe gukora igituma yitwa Imana nuko ikora ibyatunaniye twebwe iramutse ikoze ibyo dushoboye gukora ntabwo twazamenya imbaraga zayo ntabwo twamenya ubutwari ifite buriya iyo ugeze aho unaniriwe ni Imana ihagurukira igakora Imana ishimwe ushobora kujya kwa muganga urwaye abaganga bakakuvura bakagira bakavuga ngo turananiwe twaravuye twaragerageje mu bumenyi dufite mu buryo dufite ariko byaranze ariko Imana yavuga rimwe gusa Imana ishimwe iyaba twumviraga Imana yaba twagenderaga mu nzira z'Imana yaba twakoraga ibyo Imana ishaka ijambo ryavuze ngo yatsinda ababisha bacu vuba yahindura ukuboko kwayo ku bintu biturwanya yananiza imbaraga zitwirukankana abantu bagenda na karande zikakuzengereza barangiza bagagara muri rya jambo rivuga ngo iyo umuntu amaze kwakira Yesu umwami n'umukiza ngo ababaye icyaremwe gishya ngo ibya kera babishize ibyo ndabyemera ariko witonde ubicyaremwe gishya rya ibya kera bishira ryari igihe bagendeye mu nzira z'Imana igihe wakoze ibyo Imana ishaka igihe wumviye Imana mu mibereho yawe igihe wagendeye mu mategeko y'Uwiteka igihe wakurikije imigambi y'Imana ntukurikize imigambi yawe ntukurikize ibyo wowe wibwira mu mutima wawe ntukurikize ibyo wumva ushaka ahubwo ugakurikiza ibyo Imana ishaka ku buzima bwawe Imana ishimwe cyane muri iyi ngiye yaravuze ngo iby'Imana ikora biradutangaza aravuga ngo nta n'uwabimenya uko biri aravuga ngo ariko icyonzi icyo ni kimwe nuko ibyo nkwiriye gukora ari iby'Imana ishaka
Imana ishimwe. Ibyo nge nkwiriye gukora, ibyo ukwiriye gukora, ibyo dukwiriye gukora ni ibyo Imana ishaka. Ntabwo ari ibyo twebwe dushaka, ahubwo ni ibyo Imana ishaka. Kandi reka mbabwire, abantu bajye bavuga ngo ubushake bw'Imana burasharira. Ariko ntabwo ubushake bw'Imana busharira. Ahubwo inzira igana mu bushake bw'Imana ni isharira. Ariko ubushake bw'Imana iyo ubugeze musanga buryoshye. Imana ishimwe cyane. Haravuze ngo iyaba ubwoko bwanjye bunyumvira, iyaba Abisirayeli banyumvira, iyaba bagenderaga mu nzira zanjye, iyaba bitonderaga amategeko yanjye. Imana ishimwe. Haravuze ngo maze ubwoko bwanjye ntibwumvira ijwi ryanjye, Abisirayeli banga kunyitondera, nanjye ndabareka ngo bakurikize kunanirwa kw'imitima yabo, bagendere mu migambi yabo. Iyaba ubwoko bwanjye bunyumvira, iyaba Abisirayeli bagendera mu nzira zanjye, natsinda ababisha babo vuba, nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya. Urabitekerezaho iki? Iri jambo uraryumva uti? Uraryumva uti iri jambo? Iyaba Abisirayeli banyumvira, iyaba bitonderaga amategeko yanjye, iyaba bagenderaga mu byo navuze, iyaba bumviraga ijwi ryanjye bakamenya icyo mbashakaho, natsinda ababisha babo vuba. Intambara wirirwa urwana kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, Imana ivuze rimwe izo ntambara zarangira. Ibyo bintu ubona biba binanije ubuzima bwawe, Imana ivuze rimwe byarangira, byashira bikava ku buzima bwawe. Imana ishimwe. Ahubwo nakwibaza ngo mbese ubundi ukunda ijambo ry'Imana, ukunda gusoma ijambo ry'Imana, ugendera mu ijambo ry'Imana, ukora ibyo Imana ishaka? Erega tugwije abantu benshi b'abanyamadini, turabagwije ariko batari abakristo. Banyamadini benshi turabafite ariko batari abakristo. Bafite amaderese yabo babarizwa, ndetse bafite n'imirimo bakora mu nsengero, ndetse rwose barazwi, ni n'ibyamamare muri iyo mirimo yabo, ariko batari abakristo. Ariko bavuze ngo iyaba. Iki ni icyifuzo Imana yari igize bica muri uyu wanditse izi zaburi. Imana ishimwe cyane. Bibutse ko izi zaburi bacyita igitabo, ni igitabo cy'ibisigo. Igitabo cy'ibisigo ni bimwe mu bitabo byagiye byandikwa n'umugabo w'umunyabwenge witwa Gasaromo. Yagiye akusanya amakuru yatambutse n'ibyashize akagenda abikusanya, arangije akora igisigo, akora zaburi, arayandika. Ariko aravuga ngo iyaba ubwoko bwanjye bunyumvira, iyaba Abisirayeli bagendera mu nzira zanjye, natsinda ababisha babo vuba, nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya. Imana idufashe. Ese nutekereza ko Imana yahindura ukuboko kwayo ku bintu bikurwanya, uyu munsi ukabona inzira wabuze, wabona ibyangombwa wabuze, wabona ubuzima wabuze, wabona urugo rwawe rwakubakwa byari byaranze, wasubirana n'umuryango wagutanye, ibintu byagenda neza, ariko icyitonderwa, mbese twumvira Imana gute? Imana tuyumvira gute mu buzima bwacu bwa buri munsi? Twumvira Imana gute? Erega niwumva ijambo ry'Imana ritambuka. Nshuti z'umusaraba, turi aha ngaha kuri iyi cana, ariko hari amacana menshi atambukaho ijambo ry'Imana. Nizera ko ahantu hose ushobora kuhagera ugahura n'ijambo ry'Imana. Radio ziravuga, televiziyo ziravuga, turaca ku bitangazamakuru gutya tukavuga, mu nsengero turavuga, mu muhanda ncamo nkumva abantu bavuga. Mbese nshuti y'umusaraba, uzireguza iki? Nicyo uzabwira ubundi? Uzavuga iki? Uzavuga se kutumvishe? Njyewe mbaye wowe uyu munsi nafata umwanzuro wo kumvira Imana, kugendana n'Imana. Imana igatsinda ababisha banjye vuba, igahindura ukuboko kwayo kubindwanya. Imana ishimwe cyane. Hari igihe tugenda mu buzima, ubuzima bwacu bukatunaniza, ubuzima bukanga, ukagerageza bikanga, ugacuruza bikanga, ugashora bikanga, ukarangura bikanga, ukajya mu kazi bakakwirukana, naho ugakoze ntibikunde, wagura imodoka ntikore igapfa buri munsi, cyangwa igahirima, wakubaka inzu ntiyuzure, yewe ibintu byose ukabona byaranze, ukajya wibaza ngo ariko ubundi ni njyewe nyiri ibyago, ni njyewe nyiri. Ariko reka ngo ubwire, burya hari imbaraga ikurwanya wowe utazi, yihishe. Uramutse wumviye Imana yahindura ukuboko kwawe kuri iyo mbaraga, ibintu byose wabona bigenda, wabona bikunze, wabona byemeye. Kubera iki? Kubera umugambi mwiza w'Imana n'icyo Imana ishaka ku buzima bwawe, ndetse n'uburyo Imana ishoboye guhindura amateka no gukora ibintu binaniranye, ibyananiye abandi. Reka nkwibutse ko bitananiye Imana. Imana ishimwe cyane.
kandi Imana igiserukaho rukomeye kugira ngo ize yemeze abantu. Birashoboka ko itari bukwemeze, kuko wewe mugendana usanzwe uyizi, uzi n'imbaraga zawe, uzi n'ibyo ishoboye, uzi n'ibyo yakora, ariko hari ibyo izakora ku buzima bwawe kugira ngo yemeze abantu bavuga ngo Imana usenga ibahe. Kandi abantu batangiye guhaguruka, batangiye kuvuga ngo Imana usenga ubundi bahe, iyo Mana usenga itagaragara, iyo Mana usenga idakora, ibigiye guhaguruka ikazi igakora. Imana ishimwe. Zaburi ya 12:6 haravuga ngo kubwo kunyagwa k'umunyamubabaro, kubwo gusuza umutima k'umukene, nonaha ndahaguruka, ni ku Uwiteka avuga, ndashyira mu mahoro uwo bacuriraga ingoni. Ninde? Ese witeguye ko Imana iri buhaguruke? Witeguye ko Imana iri bukore? Witeguye ko Imana iri buhindura amateka? Witeguye ko Imana iri buzigakora ibintu bikomeye? Witeguye ko Imana iri bukwambutse? Imana ishimwe cyane. Witeguye ko Imana iri businya impapuro wabuze? Witeguye ko Imana yaguha viza? Witeguye ko Imana yaguha urubyaro? Witeguye ko Imana yaguha akazi keza? Witeguye ko Imana yakora ibyo byose? Ariko se nyuma y'ibyo bintu byose, ubundi ujye utekereza ko bizarangira hanyuma tukajya mu rubanza? Ese ujye utekereza ku bugingo buhoraho? Hari igihe kimwe nigeze kuba ndi mu cyumba cy'amasengesho kirimo abantu benshi barenga nk'180. Ndangije ndavuga ngo tuvugishije ukuri imbere y'Imana, abantu baje gusengera ubugingo bamanika ukuboko, hamanika abantu 4 muri abo bantu bose. Wakibaza ngo abandi bashakaga iki? Ariko buri wese aba afite ibintu ashaka. Ariko mbere y'ibyo dukeneye, mbere y'ibyo dukeneye, tubanze dushake Imana. Kuko ijambo ry'Imana avuga ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka, ibindi bintu byose muzabyongererwa. Ariko ikibazo dufite, dusigiye dushaka kugira ngo twongererwe tutari twabanze gushaka ibibanza. Turashaka ibiheruka ariko ibibanza tutari twabyakira. Imana idufashe cyane, kandi izina ry'Uwiteka rihabwe icyubahiro. Reka nkubwire ngo umvira Imana. Imana ihindura ukuboko kwayo kubikurwanya, itsinda ababisha bawe vuba. Natwe turi hano kugira ngo tugufashe. Uduhamagare utubwire, tugufashe aho wumva unaniwe, aho wumva udasobanukiwe tukubwire. Mbese muri make dufatanye, dufatane urunana, turebe ko tuzagira nayo amahoro. Imana ishimwe cyane. Ijambo riravuze ngo iyaba banyumviraga, nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya, natsinda ababisha babo vuba. Ineza y'Imana nibe ku buzima bwawe, kandi icyubahiro cy'Imana gikomeye, reka aba ari cyo kigaragara. Ishimwe ryaduhamagaye, reka rize riboneke ku buzima bwawe. Imana nyiri mahoro, Imana ishimwe cyane, izi ko ari ibintu bikomeye. Aho utuye muri karitsiye, abo musengana, abo mugendana, igihugu urimo, agace uherereyemo, bize kumenyekana ko mu ijuru hariyo Imana idakirisha ingabo nyinshi, ahubwo yihagije, ikora imirimo ikomeye ku buzima bw'abayizera. Imana ishimwe cyane. Iyo aba Abisirayeli banyumvira, iyo aba basenga basengera mu kuri no mu mwuka, iyo aba bashumba banyumviraga, iyo aba bahanuzi banyumviraga, iyo aba baririmbyi banyumviraga, iyo aba banyamasengesho banyumviraga, iyo aba Kristo babaga ba Kristo bo mu mutima. Mukobwa umwe yaravuze ngo nge ndi umukristo nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze ku gupfa. Ndetse bavuga ngo nintumirwa ngiye no gupfa, nzagira ibyishimo bitavugwa, nzabona ihirwe kuko nzaba ngiye mu ijuru. Imana yacu ni ishimwe, kandi izina ry'Uwiteka Imana nirishyirwe hejuru. Ese wowe uri umukristo kugeza ryari? Cyangwa iyo bije bikaba binini bikakunaniza, wumva iby'ubukristo ugiye kubivamo? Hari abantu twagiye tubona babireka, nko mu bihe twatambutsemo byari bikomeye bya Covid, abantu bavuye mu gakiza, abantu bava ku Mana, abantu baragenda, ariko sinibaza niba bari bahari. Aho gusanga bari bahagaritsemo ukuguru kumwe n'ubundi ukundi kuri hanze, hanyuma hagize akantu kabakuraho na kwa kundi kwarimo kuvamo. Aho kugira ngo rero gukuremo uvamo, ahubwo vana ukundi inyuma winjiramo. Imana ishimwe. Iyo aba banyumviraga, iyo aba bagenderaga mu nzira zanjye, iyo aba bitonderaga amategeko yanjye, natsinda ababisha babo vuba, nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Ese ujya wumvira ijambo cyangwa se n'irindi jambo, ugatekereza gute ku ijambo ry'Imana? Reka nkwibutse ko ijambo Imana ivuga ringana nk'ayirivuga. Imana ishimwe cyane. Iyo aba ubwoko bwanjye bunyumvira, iyo aba Abisirayeli bagendera mu nzira zanjye, natsinda ababisha babo vuba, nahindura ukuboko kwanjye kuba barwanya,
reka nature ku buzima bwawe mvuge ngo Imana ni imbaraga zo gukomera ariko nawe ugira umwete wo kumvira Imana ugira umwete wo kugendana n'Imana ugira umwete wo gukora ibyo Imana ishaka ugira umwete wo gutekereza ku buntu bw'Imana n'icyo Imana iri cyo ku buzima bwawe n'imbaraga zayo uko zingana bizagufasha muri uru rugendo umvira Imana bizatera Imana guhindura ukuboko kwayo ku bintu bikurwanya hanyuma izananiza ibyakunanizaga ubuzima buzaba buzima kandi icyubahiro cy'Imana kizagaragara aho hanuri abantu babyemera cyangwa batabyemera wowe gerageza gusa wubaha Imana uyumvire ibintu byihorere Yesu azabigenza neza kandi abizi ko Yesu agukunda gubwa neza mu kuboko kw'Imana kandi ishimwe ry'Imana yaduhamagaye ribe ku buzima bwawe uko ikugendera nanjye ntinsige ineza yaniganze muri twe mu izina rya Yesu amen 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 amen